Ongera turebe umwe. Umwe, babiri, batatu, Ni bane. bangahe? Ikigo cyitwa ubundi ugira ubwenge wewe. Umeze utese? Amakuru ni meza, ariko twaraburanye muri iyi minsi bana. Cyane ndaho, ariko warabuze, waragiye Oya, urabura. Ndahari, oya, nawe ntabwo wabinkora kandi mpari. Muri iyi minsi ntabwo uri kugaragara, sinzi. Byo naranabuze rero urebye. Akazi kenshi. Akazi kaba kantwaye ngaho ndi hehe, iyo nari Dubai mba nagiye hehe, urabizi business yanjye nsaba gukora cyane. Okay, biba ari byiza, ariko icya mbere ni akazi. Icya mbere. Tukagerageza tukareba uko bimeze, ariko nabo abatipe badutengushye. Badutengushye kandi uyu munsi. Badutegereje kandi haciyeho umwanya muremure. Kandi uyu munsi numvaga ndi muri mu ndashaka kubatamo kamwe tukicara tukaganira, imyaka ibibaye myinshi tutabonana rwose. Kandi koko uzi ko ari byo, haciyeho igihe. Ubwo nk'imyaka 3 sishize na. 3 n'amezi, ndumva haciyeho 3 n'amezi. Nese wabavugishije bakubwira nibura ahantu bageze? Umwe namuhamagaye arambwira ngo arimo araza, ariko sindamenya ngo ageze aha, ariko uko biri kose ari bugufi. Imana ibyo bigira noneho uyu munsi. Uyu Papa, munsi uradutama. Uyu munsi ndabatamo, muragenda mukambakamba. Baduteye ingushye baba. Badutengushye, ese ko twahageze saa 2 za mu gitondo tukaba twicaye? Reba amasaha ashize, ariko nabo ni abana babi. Badutengushye kabisa, ibaze kuba twicaye aha ngaha hari itegeko, ariko turabacupa. Tugomba kubaha nabyo. Turabahana, kuhana kwacu ni ukubacupa, tugasubira no muri bya bihe byacu bya kera. Ariko gusa. Ako biriya bihe njya mbikumbura, njya nicara nkabikumbura, nkavuga abashyitsi banjye se. Mumeze mute mwa bagabo? Sawa papa. Mukomere. Baje. Mukomere cyane. Komera, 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 komera. Sha, twari Oh, no, nari gukumbuye by'umwihariko. Nari gukumbuye. Imyanzuro yabaye myinshi. Turongeye turabona isi. Uyu munsi Haraburanye. Ariko noneho rero, Ndabona mwararyoshye cyane. Murya mpaka ndiziritse. Birenze nawe ntabwo ujya uhinduka. Mwadutereranye abagabo. Ntabwo twabatereranye, ni iminsi twageze gutya. Ntanakwicara. Turimo dutembera, biratuganje, turakatira. Hanze ntamongera asegeramo kamwe n'umugabo nawe musanga. Ahubwo Siko gahunda. Ibura ntabwo arahagera. Ibura ntabwo Ntabwo araza. yari yahagera. Ntabwo yaravuye hano se ko duhuye yirukanka. Wapi, twamubuze, ntabwo Twamubuze, nawe arahagera. twabonye. Hariya hari akantu. Abaranza abaye inzengere. Uriya mugabo rwose abaye inzengere, ni fake cyane. Aranze aratunaniye pe. Ibura uriya mugabo ukina udufilime, aba mu dukomedi turi aho ngaho tutuntazi, ubu wasanga yagiye muri utwo tuntu tw'udukomedi tutagera hepfo no haruguru, ariko si ubarihera. Ako ndamuzi bya bindi byiwe. Ariko ntabwo yaza kutaza. Ariko muri iyi minsi. None harapfuye none. Ubwo ni itabi ryinshi papa wanjye. Gishobora kuba cyarabaye mu gihe. None se Inkuru yawe ni mu gihe. Uraza musuhuze n'abantu, Ibura we. Ntabwo se muramuyobewe mwebwe? Muramuyobewe ko ari inzenge? Inshuti yacu koko, tuzabigenze dute? Aho ndebe. Nyirimano. Ya. Wemeze bite se mwana? What's up bro, what's up? Sha, turaburanye. Turaburanye cyane. None se sha, uriyitonda ugafata inshuti zawe magara ukazisiga ukagenda naso. Ntabwo ari ukuzisiga papa wanjye, urabona muri iyi minsi ahantu isi iri kutwerekeza. Ngo wagiye gukora imiziki iyo za Burayi, ibyo bintu uzabyigira imyaka ingahe? Ni akazi mukandi subise mba Ariko ndi courage, guhiga papa. gihe. Courage, Next, kabisa. next, next. Eba, ntabwo naguca intege, ibyiza biri imbere pe. Ibyiza birambere. Dore na bya bigabo. Nabo barahari. Kumbe ni wowe. Ariko uyu papa ndamuca icupa. Komere cyane, ni amahoro ko wari warabuze? Yego sha, kubera ko twaherukanaga kera byaje gucamo. Byarakunze. Waje kureka inzoga se? Ya, inzoga ndayinywa, ariko nywa gakenya. Nywa gakenya muri bya bindi nyine by'abapagani. Iranyumva, kumbe ni mwebwe. Oya, ntabwo ndi umukobwa, ntabwo ndi umukobwa nyasuhuza mu ntoki. Urabona ngo kiraza kingwamo, urabona ngewe ndi muka Mariya. Mariya nako Mariya erega uzahantu kwa Mariyamu. Kwa Mariyamu. Mariyamu. Nyine urumva buriya nabanyuzeho nirukanka. Mariyamu, Mariyamu, byanze bikunze niwe wagutindije. Mariyamu niwe wagutindije. Ariko Ubu hano turaba. Nta nubwo yageze yibutse asa n'umukandara ndebe. Ahangaha harimo Mariyamu, ngaho twereke Mariyamu. Obye nyine kari agaciro. Murabizi rero twaganiriye amagambo menshi, sibyo? Twayavuze nk'inshuti, sibyo? Mwicare. Kera kundasha. Nyirimano, nari ngukumbuye ikiryango buriya. Igihe gishize nabonaga atunganya ibiro, none nkambona warabyibushye. Reka da, asigaye acira ku nda, ntabwo yicira mu maca ngo agere hano. Byaranyobeye rwose. Murabizi. Urumva ibintu biba byaragiye bigenda neza. Uyu munsi uragura rero. Kandi aricyo cyaduhurije hano nk'inshuti. Sharing. Ahubwo dukora ibintu ducapurisha, amasaha ari kugenda, sibyo? Ajye kuri dutamo. Murabizi njyewe ndumva nari no kureba neza. Urumva buriya naje hano mvuye naraye ndisoma, nubwo ngiye bajya bavuga ngo rimwe risubire. Ariko byagaragaraga. Yaraye no muri byo, katwongere ntubona n'intuza ziri. Murabizi nk'uko dusanzwe turi inshuti, inshuti magara. Urumva rero dusanzwe turi inshuti magara. Nibyo rwose. Urumva tugiye kugenda twicara ahantu tumeze neza. Ahubwo se mfite ikibazo, urumva sindi kureba neza, kandi menyereye tuzi ko turi inshuti, urumva 5, ese turuzuye? Urumva ntabwo uri kureba se? Ntabwo ndi Reka reka. Ntabwo Ntabwo uri kureba. Ntabwo ndi kureba buriya. Ubu ntabwo tubona ahantu yaraye, wamubonye uburyo yaje. Hahandi Amaso yamenetse. tubivuganye hahandi. Wagira ngo ijisho wagira ngo barishyiraho, wagira ngo bari bacaniye hejuru. Oya, turahari rwose. N'inshuti. Turahari. Nyine kugira ngo menye ko twuzuye, tubare. Aya nose ndababara, turibara kandi dusanzwe tubizi ko turi inshuti magara, inshuti turi ahangaha. Uragira ngo tubigenze gute? Urumva nanjye ndabizi ko turi inshuti, sibyo? Ariko byibuze tubare. Urabyemera ko mbabarara? Ese kutubara bitwaye iki? Gira kubaho. Tubare tugende ko ngutinda, tubare. Ariko uko byagenda kose turi inshuti, urumva? Yego. Tugomba kuva hano uko byagenda kose, ahantu tugiye kwicara tuzi uko nta muntu tungana. twinjiriramo, uko tungana nta muntu twinjiramo. Sasa reka mbabare. Tubare rwose. Ndababara mu Cyongereza mwarize sha? Aya ntabwo twize. Reka mbabare mu Tubara Kinyarwanda. mu Kinyarwanda. 1, 2, 3, 4. None ko uvuze 4 kandi twari 5, wa 5 yagiye he? Oya, ushobora kuba ureba nabi. Erega nababwiye ko Hanyuma se nanjye nashonje se? Mfite ikibazo? Nababwiye ko nahumye. Mfite ikibazo se? Ariko Nawe tubarire. Wasanga cya kitazi kubara. Tubarire wenda. Wowe wowe. Natubare. 1, 2, 3, 4. Uwa 5 se yagiye? Ikirisha kahunyumva neza ubwo. Muzi n'ibindi. Dushobora kuba twanyweyeho ku kantu. Umva se, muzi n'ibindi, tujye kumushaka twamubuze, tujye kumushaka. Turanaze tumushakira he? Tujye gushaka umuntu wa 5 Ariko wacu. tugende. Umuntu wacu wa 5, murabizi turi inshuti magara 5. Wamushakira hehe se? Turamushaka ahantu hose hashoboka. Ese uragenda mu nzira? Uko byagenda kose tugomba kumubona. Erega byagenda kose hamwe twari. Nese ubwo urumva twajya dusize inshuti? Ni ukuvuga ngo tugiye gufata akantu neza. Yene ni icyo kibazo cy'ibyo tarenze ko tugiye. Turamubona kandi uko byagenda tujye kumushaka. Tujye kumushaka. Haguruke tujye gushaka inshuti yacu. Inshuti yacu urumva twe turi abadasiganwa, tugomba kumubona. Tugomba kumubona. Tunyure hano, sibyo? Tunyure hano. Ahubwo se turagumya tumushakira hehe? Ariko turareka inshuti magara yacu, kandi turi abadasiganwa, ntitugomba kumubura mwuka byara. Mureke basi tugende tubaririza aho tubonye nabo. Muko amahoro y'Imana bane nawe, umeze neza? Urumva twari abantu, twari inshuti 5, twabuze inshuti yacu, rero turi kugenda tuyishaka. Nayo mwaba muhuye basi. Turayishakira. Mwabuze? Twabuze umuntu wacu. Urumva twari abantu, twari inshuti 5, None twayibuze, iya gatanu twayibuze, turi kwibara tugasanga turi abantu bane. None rero tubabarire bashe dufashe, niba umubonye, niba umubonye, urumva twe tugiye kunywa none twamubuze. Ubu mugabo wa gatanu mwamubuze. Reka tujye kwemera agacupa. Nawe wamushatse, namwe muri guseka mwabuze umugabo wa gatanu. Sicyo kiri kuntu nzasoma, najya kwisomera ka. Mwahuye. Uyu mukobwa ndabona nta kintu ashaka kutubwira, twigende tujye Ibigabo gushakira bitanu ahandi. byose bibigoryiwe. Ibigoryi, ubu twise ibigoryi. Kirane kirane ko ubundi by'iki gihe byabaye Basi muze tujye kumushaka. Yesu uramenye. Tugomba tumubone. Turamubona ariko mwese twamusiga. Oya, tujye kwinywera agacupa. Murumva tugombe tubone iriya nshuti yacu. Ni ukuri ko Imana ngenda babaye. Reka tubaze n'uyu mugabo muhagarare hariya, tumubaze basi. Ariko amakuru, urumva ikibazo twabuze umuntu. Ubusanzwe turi inshuti eshanu, ariko twagize ikibazo rwose, umuntu wacu twamubuze, kandi dufite ikirori cyo kugira ngo twizihize umunsi mukuru wacu, twaje kugira tuganire, none twabuze umuntu. Dusanzwe turi inshuti eshanu, none twamubuze rwose. None se basi wowe nta gitekerezo wazana basi cy'uko twamubona? Urumva twari inshuti eshanu, none turi kwibaza ugasanga turi bane. Ibi ngibi by'ibijiji ubundi nkamwe mwajya bego. Nase turamukura hehe? Yesu badufashije ubusa, dufashije iki? Badufashije iki? Buriya nawe ndabona, ndabona byaramucanze nawe. Murumva rero umuntu wacu turamubura, abandi barimo baraseka gusa. Reba ahantu hose tuzenguruka. Oya, reka nkwereke, tujye kwinywera icupa. Buriya muntu reka tumwihorere, tujye kwinywera. Ariko turamureka iki? Inshuti yacu magara. Bureka twumve basi y'umuntu. Sitaziriwe neza. Bite ko nangiza? Hakuruki. Ni meza kabisa. Nari mfite ikibazo. Ufite ikihe kibazo? Hari umuntu wacu twabuze kandi turamushaka, inshuti yacu magara. Mwabuze? Twamubuze. Se abantu mungana gutya muri kugenda muhiga umuntu? Twabuze umuntu umwe, twari tujyanye gusangira agacupa hano hepfo turamubura. Urumva twamubuze rwose. Ubundi twari batanu, turi inshuti eshanu. Kuki? Turi inshuti eshanu, none twamubaze, twamubuze, twashakishije twamubuze, kandi ntidushobora kujya kunywa icupa tutamufite. Se abagabo mungana gutya mwese muri bigoryi ku buryo mubi biwerewere ngo muri guhiga umuntu mukuru. Ariko iyo wita abantu babagaye kudutuka none. Nawe biri neta n'ubwanwa utazi kujya kogoshesha nta n'isoni. Mujye munywa izo mubashije kwikorera. Ubu ngubu muri kwirirwa mwirukanka ngo ngo twabuze umuntu. Ubu wabona mwahagaze nk'abantu cyane. Wakwereka inyota ahubwo dufite. Inyota mujye mubanza mutegetse kandi ntimuzahagarike abantu. None se muri kumbwira ngo mwabuze umuntu ngo mwari abantu batanu. Mwibaze muri kubona muri bangahe? Turi bane. Uragiye ubusa dufashije iki koko? Ngaho ndebera nawe. Turabigenza gute? Umuntu uhagaritse tugenda tujya kwinywera agacupa. Inshuti yacu tumuri sibyo nababwiye. Ntabwo twasiga inshuti yacu. Nawe urabishyigikiye se? Turamukura he? Turamushakisha paka tumugoye. Inshuti yacu ushobora kumushaka cyane n'amafaranga ahubwo tukamwereka. Oya tumwihorere tujye kwinywera. Oya. Imodoka iyo ntago ibuze indi kugenda. Amasaha arimo araducika, twakabaye tuganira tukagera. Twebwe ntabwo tujye kumushaka aho. Murumva mureke tubaze n'uyu musore. Uyu bosi wa hano. Mushaka iki ko muneye iwanjye ibiti byanyu mwebwe? Mbona mugenda nka ruhumbi nk'imisuri mushurekanye murajya he muraba? Hagarara hariya. Urumva? Turi inshuti magara. Urumva? We nande, we nanjye. Oya, ngiye n'abantu bacu. Urumva twari inshuti magara, inshuti eshanu. None turi kwibara tugasanga turi bane. Ni ukuri kw'Imana twabuze inshuti yacu magara ngo tujye kunywa, twazengurutse igihugu cyose. Mwari mpiri ngahe? Nawe widusesereza. Ceceka wa kiguriki, mwari bangahe? Twari inshuti eshanu. None ngo muri bangahe? Turi bane. Undi yagiye. Undi twamubuze, twamushatse twamubuze. Ahubwo turi muri bangahe? Turi bane. Baratureba. Baraturebesha. Baraweho baratureba. Mbare. Umwe. Babiri, batatu, bane. Ongera turebe umwe. Umwe, babiri, batatu, bane. Ni bangahe? Ikigo cyitwa Bitiko. Ubundi ugira ubwenge wewe. Ongera turebe. Nongere mbare. Umwe, babiri, batatu, bane. Turakubitwa nyamara. Narabuze kubara. Turakubitwa. Garuka hano. Njye ntabwo nababaza. Njye ntabwo nababaza. Mbona ambaye gutyo. Niko turiba. Ikote rivuga iki ubundi? Ikote rivuga iki? Wajya ukuramo ukambara ibintu by'ibinyabari byo byashagaritse kumwe aribyo ukwiye kwambara. Aho ndebera nawe. Ikote ukuntu wambaye neza kandi umona mutwe ari mu vide. Vide nta bwenge ugira. Ariko turanywa twabuze inshuti. Ugiye kuvuga rimwe, uvuge kabiri, uvuge gatatu, uvuge kane, mukomeze uvuge gatatu. Twagiye komeza. Kabiri. Gatatu. Kane. Gatanu. None muri bangahe? Turi batanu. Muri bangahe? Turi bane. Cyitse niba nawe uje. Mubonye bangahe? Tubonye uvuze kangahe? Uvuze gatanu. Ongera. Rimwe. Kabiri. Gatatu. Kane. Gatanu. Mubonye bangahe wa muntu? Batanu. Ngegera miri mbi mwite abantu muri batanu ibigoryi gusa mwangegera. Aya atanu kiyari inshuti zingana. Muri akanyagwa mwabinyogote mwe mwatuyongwemo.